Dukurikire noneho mbazaniye isomo ryo gutwara imodoka ya automatique. Murabona izi nyuguti uko ari enye, harimo iyi P isobanura parking, iyi R isobanura reverse, gusubira inyuma, iyi N isobanura neutre. Neutre ubwo bisobanura ko nta vitesse irimo, ubwo aba ari point mort. Iyi D ni ukugenda bisanzwe. Murabona hari na levier, bitewe n'icyo ushaka gukora uhashyira ino levier. Dukurikire, murabona ko levier iringaniye na P, ubwo ni muri parking. Noneho tugiye gushyira muri R, ariyo reverse, ubwo twaba tugiye gusubira inyuma. Nidushyira kuri N araba ari point mort, ubwo araba nta vitesse, nta kujya imbere nta no kujya inyuma. Nidushyira kuri D turaba tugiye kugenda bisanzwe. Iri somo ndibazaniye kubera ko akenshi hari igihe utwara imodoka isanzwe, ariko wagera ku automatique bikabanza kukuyobera, ukayoberwa aho ujya n'aho uva. Ariko uyu munsi nizere ko iri somo rikugirira akamaro, nta kindi, ibindi byo ni ibisanzwe. Nta bwoba rero, imodoka iyo yose ni imodoka, ariko ni byiza ko usobanukirwa n'iri somo ryanjye. Murakoze rero, ndabashimiye. Reka twatse imodoka noneho tubikoreshe mubibone. Volant yo ni isanzwe. Twagiye, murabona ko haringaniye na reverse, levier iringaniye na reverse. Ubu nahaguruka imodoka irajya hehe? Iraba irimo gusubira inyuma. Reka dushyire muri hariya muri D, aharinganiye na D. Niduhaguruka imodoka yacu irajya imbere. Noneho reka dushyire muri N, bisobanura ko nta kujya imbere nta no kujya inyuma. Okay, murabibona ugenda uharinganiza levier bitewe n'aho ushaka kujya. Murakoze rero, ibindi byo ni ibisanzwe. Bagire amasomo meza.